Na amerekeza tukajyana. Nta kibazo tugenda rwose. Muze tugende. Kamera matwagiye. Ni hano. Eh ni hano. Buretse. Ibyo mwe mwumvikanye amafaranga nibijyanye n'iki? Yarageje kwa kagaturu. None arakarangije ngo na mafaranga afite ibyo se bibawe irigare nago riva hano. Agaturu ye yakwatse amafaranga angahe? Ibihumbi 10. Niyo yakwemereye. Niyo yanyemereye. None ayo marami ibihumbi 5 se byaha bikwishyura inzu cyangwa bikanyambika. Mwari musanzwe muziranye? Yabigize akamenyero. Yajyagaza yari umukiriya usanzwe. Yari umukiriya nk'abandi. Ege cy'umutima ukunze amataguranwa itabi. Umvise ko nawe. Yewe rwose. Ibi bintu umugabo uzura ndabyumvishije. Avuze ngo iki? Avuze ngo iki? Haravuze. Uko amata ryoha agurana itabi. Mwakamfashije mu cyo reba uri umugabo mugenzi wanjye. Nezo nawe byakubaho. Nge se njya mbigenderamo. Byambaho se gute muzindi. Yego wenda simvuze kutabikora. Sibyo. Ngo nawe yaguhagurukana. Ngo nanjye nawe washuka. Ibi navuga rwose ni. Ariko umukobwa na mwiza. Arekane na mwiza. Nanjye nyifite nanjye nabikora. Nanjye nyifite. Nanjye nayikora. Nanjye nabikora pe. Ufite inyi. Imbura nicyo gishoroke ni wo mwuga we. Namuha amafaranga cyangwa se agumana igare rye. Aho kugira ngo aburare n'agatoka ava kwiguye yamusubiza igare nyine ubwo agashyiramo abandi bagenzi nyine agakwakwanya. Agakwakwanya. Ninde ushyiramo abandi bagenzi? Uriya mukobwa iriya ndaya. Ariko umuhungu yigendere kuko akatabuza mu rutoki ni amakoma haraza n'abandi. Ni ukuvuga ngo iriya ndaya ikomeze ishyiremo abandi bagenzi ariko ibabariye uriya mugabo. Ifata kiriya gitanu nayo igihe kenya. Nanaje nanjye ntwara ipantaro na bogisara isigarana. Abatanye nibo banije igitengera nayambaye kandi umuntu w'umugabo. Wari uje kurya kano? N'ipantaro yanjye arayitwaye. Niye mpamvu se yatumye atwara ipantaro? Kuko namuhaye amafaranga akayanga. Njyewe uko mbyumva nasiga igare mu minota itarenze 30 nirenga naryo turarigurisha ariko buriya. 10. Niza 5 aho ngaho kamerama. Kamera maburetse umva se yo ha hantu mani nari mageze ndimo kuzamuka kuri yewe we ndikuza ndetse ubu ni ngo byifashe gute shiro kame eh alo ni wowe ya bimeze bite mani ese mani mwagiye mugira gahunda mani byagenze mani hari ahantu ibintu birakaze bantu tugende wirebera ukuntu bimeze tugende ngiye kuntwara ko kunyirukansa let me take time greet every person where you stay I think nizere ko mumeze neza cyane ahangaha ndi rero nakoze urugendo rutoroshye kuko namaze guhamagarwa umwe mu bantu bari bamamagaye urabona ko turi kumwe none se byagenze guturune ebana hariya umukobwa yasaze bwatanye n'umugabo bavuganye bitanu mwari kuvuga ngo bavuganye bitanu ni ngo ni 10 yafashe igare rye ebana ibintu byakaze ngo nago riva tamuhaye 5000 bintu so ya twageze dore ngaha abase bite byanyu ni byiza hano ni iki kibazo cyabere ikibazo cyawe mwewe banyamakuru umugabo yarongoye indaya none yanze kumwishyura yarongoye indaya none yanze kumwishyura byagenze nyine gute yayirongoye yanga kwishyura gusa yayirongoye bavuganye 10,000 amuha 5 gusa amaze kumuha 5 gusa agwatiriza igare umukobwa ari gwatira ni ukuvuga ngo nyuma yo kuryamana n'uwo mugore cyangwa kurongora iyo ndaya byarangiye umugore yanze gutanga igare yanze kuritanga nta merekeza tukajyana nta kibazo tugenda rwose muze tugende kamera matwagiye ni hano ni hano buretse
Wo yafashe igare. Mudaca amafaranga buretse gato mudufashe. Hano ni iki kibazo cyabere? Umugabo yaje kundeba. Tuvugana amafaranga. Vuga undeba. Eha. Tuvugana amafaranga. Tumaze kuvugana amafaranga none arangije ibyo arangiza ngo nayafite ibyo se nibikiri gare nago riva hano. Oya ntago riva hano. Ni ibiki se yarangije nibiki yakoze? Ibyo mwe mwumvikanye amafaranga nibijyanye n'iki? Yarageje kwa kagaturu. None arakarangije ngo na amafaranga afite ibyo se bibawe irigare nago riva hano. Irigare se nirya. Nigiwe. Igare nirya ariko nagarikura hano. Hejuru y'amafaranga atamaye. Agomba kuma yange yuzuye. Agaturu yakwatse amafaranga angahe? Ibihumbi 10. Niyo yakwemereye. Niyo yanyemereye. None ayo mara ibihumbi 5,500 se byaha bikwishyura inzu cyangwa bikanyambika. Mwari musanzwe muziranye? Yabigize akamenyero. Yajyagaza yari umukiriya usanzwe. Yari umukiriya nk'abandi. Niye mpamvu se yatuma utamubabarira igare akarijyana akaba yasubira mu kazi nk'umukiriya yajyaga guteza imbere noneho ubu utakaba yazagarura amafaranga. Akuzi ko wagira ngo abagabo bo muri iyi minsi ntago bazi. Ubwo niba bwa mbere aje akamaveni bwa kabiri akaza akambwanga 10 rukumva none n'iryo 10 ntago arimaye ama 5,500 5,500 si ubwo ngubwo mfashe 5,500 bindi yansigaye mu bwo yazabima wapi subwo na veni bajya bayaguha buretse gato twumva ikibazo uko kimeze na veni bajya bayaguha sibye na veni na trani yose barayama nuko nyine hari umukira wanjye. Ariko umusa reba hano tuvugane. Imukobwa ni mwiza nanjye nayamuka. Nayamwishura ntagarenga aha ngaha rwose. Akora iki? Nayamwishye ibyo nashyira bya 5 nayamuka. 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 Uretse gato. Aha umusa basi bimeze. Dore ukuntu bimeze. Basi mumbabarire isura yanjye muyihindure kuko famiye yanjye iramutse ibonye ibi bintu koko mana yanjye. Njyewe naje nzi ko mfite amafaranga yose. Kamera ma iyo sura y'umuntu nk'uko abidusabye nyine uze kureba uburyo ubigenza ha nje twavuganye ibihumbi 10 mwavuganye ibihumbi 10 bijyanye n'izihe gahunda twaragaturukanye ubundi nazaga ari ukurara nka muhaveni cyangwa 30 nonge nisatse akose buretse gatoya buretse gato nk'iyo ugiye gutanga ibihumbi 30 uraye ku mukobwa ugatanga amafaranga 20,000 ibyo bintu biba bigamije iki nizihe nyungu ubu ukurikeza ituma utanga amafaranga 20,000 cyangwa 30,000 ugasanga uraye ku mukobwa ijoro rimwe kandi y'amafaranga yagakwiye kuba yakora ikindi kintu yege cy'umutima ukunze amataguranwa itabi umvise ko ye rwose ibi bintu umugabo uzuragira ndabyumvishije avuze ngo iki avuze ngo iki haravuze uko amata ryoha agurana itabi avuze ngo amata uko cyo agurana itabi uri umunyarwanda ntabwo ndi umunyarwanda neza aravuze ngo turaje muremuretse muremuretse kujya dukemura ikibazo cyanyu reka buretse gato turaje tubikemure aha aravuze ngo icyo umutima ukunda amata guranwa itabi nuko bajya guza ukamuha rwose uyu mukobwa najyaga nza nkamuhereza nka veni nkarara cyangwa 30 uyu munsi namubwiye ati ndimo ndihuta nagaturu kamwe katari burenge twumvikana 10,000 arabyemera none niba ngize ikibazo nkaburaho 5 nkambonyemo 5 mu mufuka si uko ndi ntayafite mwembere igaranje gushaka amafaranga buretse gatoya waruvuze ati suko andi nayafite andura yafite anga nago nyafite anga mbere yuko uza ukinjira mu nzu y'uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore cyangwa se uko tumusanze hano nuko tubasanganye winjiyemo mu ikofi yawe utazi amafaranga ufite
Charbos is cool. Yarazi ko brandi bumushyiremo imiyaga na miyaga ashaka ukabyarawe wambabariye ko kubizi ko dusanzwe dukorana reba uri kuneza abantu bose abaturage bose bahuruye sibyo reba n'abanyamakuru barinze baza wambabariye basingurira bazimuriza bitanu no mwijuru no mwijuru mu yakoze cyaho zagihanirwa ntambo bazize hari no mwinshi oya rwose yazana amafaranga ubundi none se buretse gatoya we hashize nk'igihe kingana iki waruri hano Nana masaha biraciyemo. Buretse tubaze uyu mugabo. Iyo nduru wumvisha abangaba barimo gushwana. Hari haciyemo igihe kingana iki nyuma yo kuduhamagara kuri telefone barimo gushwana iyo ndirimo kuvuga. Nge narimaje kwambara ngiye mu kazi. Ndavumva induru iravuze. Ndavuga ati nago byavamo kudatabara umuturanyi. Ndaza nsanga byabaye gutya niko kubahamagara ahubwo nibaya yabuze kuko nge nyafite namwongeraho bitanu nkaba nsigaranye iryo gareganya n'ijyana ku kazi ngongo iki namu ibyo bitanu bibura nkasigaranye igare yaza ayafite urumva nkari musubiza ariko nkaba ndijyana ku kazi none igare ni ngombwa ko rirasigara rirasigara rose turu nubuntu nuko aha bamwe nanye mfite telefone nanye nakongera telefone ariko tugasigana igare buryo kwishyura mose buretse gato kuki murimo kurengera cyane uyu mukobwa hagati wenda nkamwe dusanze angaha buretse gato nkamwe babasore na connection mujya mujyana n'uyu mukobwa kuba wenda namwe mwaba muryamana oya ubundi umukobwa wese wishyuza abana mugabo abafite iyo wishyuza umugabo ubwo iyo wishyuje umugabo n'agaciro baba muhaye ubwo yamwaka natwe niko yatwaka namwe ajya yabaka ino se nge nakora kuri rata kuri sakuri akubona uriya aratubwiye yuko ngo ari igihe ngatanga na vena karara bigaragara kuri uwo mukobwa ahenda cyane oya nago buriya kumvikana nicyo bwa mbere buriya buriya niyo mubwira ngo afite ibyo bitanu yari kumuhereza akamuha nk'aho gatura ariko abizi ariko akabanza akamusobanura akavuga ati mfite aya ngaya atariko noneho reka dukore ibi ngibi nta bindi urumva ko yamwijeje ibyo atari bushobora ahubwo yari yatakarabye indo yari yatakarabye uyu mugabo yari yadakarabye kuko yuyu gukaraba ni nko kwinjira udakomanze bivuga ngo yaje kuri uyu mukobwa atabanje kujya muri dushe ntago yabanje kujya muri dushe cyangwa abanze amubwire amakuru we yaje yirebera hasi rirata ko niyo riba ryamukuruye ese sister kumbona uyu musore ari muremure cyane na ubu ngubu koko byavuyemo ntago yagohote ya mwishuka barareshya ngo mwishuka umuntu ngo nguki ugeze ku buriri murareshya iyo ugeze ku buriri murareshya kabwira umunyamakuru utanje nawe kusesereza pe gute nuhise nibuje gufata amakuru Nawe mwakamfashije reba uri umugabo mugenzi wanjye nezo nawe byakubaho ngese njya mbigenderamo byambaho se gute muzindi yego wenda simvuze kutabikora sibyo ngo nawe yaguhagurukana ngo nanjye nawe washuka ibi navuga rwose ni abantu bina ntabwo boroshye reka ngushimire wowe turimo gutangirana iyi nkuru nizere ko turi buze kwigerana ku musozo remember ni umutako tv tubane mu buzima bwa buri munsi nyaruka kuri instagram yanjye ni mc akarongo gatambitse seti akarongo gatambitse 150 tubashe kubana gatanu kuri gatanu warumbwiye ngo nanjye nawe washyukwa kandi ibyo umukobwa avuze ni ukuri ariko uyu mukobwa ashobora kuba ari indaya subira hariya twumva ikibazo cyawe ni indaya mbaye ariko umukobwa na mwiza ariko ari na mwiza nanjye nyifite nanjye nabikora nanjye nyifite nanjye nayikora nanjye nabikora pe ufite inyi nanjye nabikora wabikora gute nakura umwaniza nanjye ngigirayo abanyamukuru ndabazanga babikemura buretse ushinzwe ikibazo buretse gato turaje tubikemura ikibazo ni cyanjye n'ubwo turimo kumva buretse gato turimo kumva umva boss turimo kumva comment z'abantu bari hano baturanye n'uyu nguyu bamwita Scovi niko witwa yego okay ngo waru ngufite nanyifite nabikora inyise wabufite
igitsina gitsina gabo wakora iki bivuze ngo kuba izisa tuvugana na murongora rwose na murongora bivuze ngo kuba uri umukobwa cyangwa uri umugore nago byishimiye nagera na mushyara mu mago bamushyira no mu mago muzemva nkubaze gato bimeze bite eba ntago turi kumwe ntago turi kumwe icyo mbwira umusore nta kintu wambwira ngewe uriya musore yarongoye indaya nyuma yo kurongora indaya bumvikana ngo amafaranga 10,000 uranyemera mbe nagira icyo nkubaza eh nabyemera ariko rero yabimuha nyine yarongoye uriya mugore nyuma yo kumurongora bumvikana 10,000 noneho yaje azanye igare sinzi niba urimo kurireba azanye igare noneho nyuma yo kumuha 5 urabona ko umukobwa yicaye ku igare yanze kuriva ibyo bintu urabivuga iki nk'umugabo mugenzi wawe ugeze muri kiriya kibazo ubundi nk'umugabo mugenzi wanjye ndumva yamwihanganira akarimuha 5 akazabimuha ibyo bisigaye akazabimuheje kandi uriya mukobwa arimo kuvuga ati namiyaga eh nta miyaga waya na kubita inkoni zamba eh ari byo bintu nacyo nabivuga ah ndumva nacyo nabivuga umusore ababarirwe bamuhigare rye cyangwa sigare bari gwatira ajye gushaka 5 enda baregurisha kuri 5 yishyura nyine mama urabyumva gute njewe uko mbyumva yamwishyura none se nimba afite abana agomba guhahira ya baraza kandi yagiye gushaka amafaranga nanjye nago nabivamo ya sinzi niba wumvisha ikibazo cy'abari abana nago nacyumvishe neza uriya musore muremure yaje kureba uriya mukobwa ngo ariko yajyagaze bumvikana 10,000 nyuma yo kumvikana 10,000 birangiramo aya amafaranga 5,000 bitanu byonyine se ari byo bumvikanye 10,000 amuhaho 5 none se baje batabyumvikanye ko afite ibyo 5 nimba bumvikanye ko ari 10,000 agomba kumuha nyine nabimuhe cyangwa se afata igare niko bimeze nyine niko mbyumva bivuze ngo uriya musore naramuka atabonye ibyo 5 bibura igare rigwatirwe rifatwe azagaruka yafite aze gufata igare rye niko mbyumva nyine nta kintu watubwira kwekigere ngo umuntu yihangira ubuzima nimba ari bwo bucuruzi bwe nyine namuhe kashi zamwishyure cyangwa se arebe undi musore nkamwe bagenzi be ntabo biyaminiye mu mugombore nkamwe nk'abasore nkamwe ariko igishoro buriya nicyo gishoro cye ni wo mwuga we namuha amafaranga cyangwa se agumane igare rye niko bimeze ako se birakwiye yuko wenda abakobwa bagaragara bacuruza imibiri yabo niba wicuruza ukaba ubwiye umuntu ati urami 10,000 noneho amafaranga atakuzura yose ugasanga ugwatiriye wenda n'agatransport k'urugendo yakoreshaga nago bagakwiye kumvikana wenda ubutakaza yazana cyane ko umukobwa yatubwiye ko atari ubwa mbere yari ahaje aho kugira ngo aburare n'agato kava kwiguye yamusubiza igare nyine ubwo agashyiramo abandi bagenzi nyine agakwakwanya agakwakwanya ninde ushyiramo abandi bagenzi uriya mukobwa iriya ndaya ariko umuhungu yigendere kuko akatabuza mu rutoki ni amakoma haraza n'abandi ni ukuvuga ngo iriya ndaya ikomeze ishyiremo abandi bagenzi ariko ibabarira uriya mugabo ifata kiriya 5 nayo igihe kenya kose mama n'ubundi ko abataranguye buriya nta kuntu yamushyiramo imiyaga wa mugani ideni ni ribi kandi gukopa birahenda nawe niyo mibereho ye hari icyo wabivuga wowe igishoro ni igishoro ntibarimene ryigurire ikibazo cy'abacyumvishe nacyumvishe uriya musore yarongoranye n'uriya mukobwa bumvika ipantaro inde uriya ndaye ni umugome cyane ni umugome cyane yakutwaye ipantaro byagenze gute nari naje nanjye ntwara ipantaro na bogisaro ayisigarana abatanye niba banije igitenge yambaye kandi umuntu w'umugabo wari uje kurya kano n'ipantaro yanjye arayitwaye niyo mpamvu se yatumye atwara ipantaro kuko namuhaye amafaranga akayanga ko nanahembwa ahantu maze guhembwa turaza turayamara tutangiye kuyasangira mu kabari turaryamana buri bwishyu nanjye mwishya kandi twasangiye mu gitondo mbyutse ngiye kugenda atanga ipantaro yanjye ayitumbitse mu mazi niyo mpamvu yatumye atumbika ipantaro ye mu mazi impamvu
ubwo urumva nayo nge nayo maze kuri ubwishyu nyine namwishyura ararangije arayinyima rero nge nambaye ubusa. None se ni iyihe mpamvu wenda uratubwiye ati uriya mukobwa nanjye yantwaye ipantaro, urabona n'uriya musore bamufatiye igare, bigaragara yuko hari n'undi yatubwiye ati uriya mukobwa rwose ari amatako ni meza, bigaragara ko ariyo ndaya nziza muri uyu mudugudu. Muri uyu mudugudu niwe mukobwa twabonye mwiza cyane urimo hano. Hari undi wambwiye mu kanyangara aryoshye cyane, nibyo? Ubundi ntabwo muzi, sindaryamana nawe. Ni oya uwo bambwiye uryoshye cyane n'uriya wagwatirigaye, nibyo uriya? Ni supposed byataye, reka numve nanone. Aha, ikibazo murumva twagikemura gute, mwamwe mumaze kuvuga ati murewe uburyo dukemura ikibazo. Ikibazo ukuri kwagikemura rero, uyu mugabo nimba abuze amafaranga navuge tuyamwishyure, ariko igare tuyirwatize ribe rugumahangana, mu gihe nayabona azaya azadatuye igare ryiwe. Njyewe nuko ndimo ndimo ndabyumva, ariko igare itavuye aha ngaha amafaranga turayamuha uyu mukobwa igare riguma aha ngaha, niko kwakiza ibibazo. Ni ukuvuga ngo igare rigomba kugwatirwa rikaguma hano tukamwishyura amafaranga, uyu mukobwa asubirana amafaranga yiwe inote y'ibihumbi icumi akayibona. Sister, warabyumva? Yo kumbyumva, nasiga igare mu minota itarenze 30 nirenga, ntabwo turarigurisha ariko buriya. Ntabwo twari musubiza. Ni iyihe mpamvu ituma wagurisha igare mu minota 30 kandi ari inote y'ibihumbi 5, cyane yuko iri gare ridafite agaciro k'ibihumbi 5? Wese kuki yaje kwaka itura ziko n'amafaranga ahagije afite? Hari umuntu umbwiye ngo nawe wegeze gufata ipantaro yitumbika mu mazi yabuze yo kwishyura, ibintu yari amaze kutubwira nibyo cyane agaribyo? None se niba Imana yaraduhereye ubuntu, bivuze ko buri muntu wese uko aje akomanga mu nzu ufungura agendera ubusa? No, bavuze ko ariwe mugore uryoshye muri mudugudu. Ibintu barimo kuvuga kuko nawe ibyo bintu bajya babikubwira kuryoshye? I don't know. Ntabwo mbizi. Niyihe mpamvu ituma abagabo bakomeje kukugana ugasanga bakomeje no kubera zagara, ugasanga bamwe bagwatiriwe ibintu byabo, cyane ko abaturage bagiye babitubwira hano? Niyihe mpamvu iri kubitera? Ubwo se iyo mpamvu ntabwo uri kuyibona? Ni paka ngo nyikubwire. Niyihe mpamvu? Ahubwo se ubwo hasi ntihakomera ko mbona wagira ngo urashaka ko tujya mu nzu karekare cyangwa twijyanire? Aha, Umusa, murifuza ko ikibazo cyanyu cyakemuka gute? Ngiye rwose n'ubundi nsanzwe ndi umukiriya w'ipe. Ese koko mwarongoranye cyari kukwishyuza mutanabikoze? Pe twabikoze neza cyane rwose. Byari bimeze bite? Ibyo nta muntu ujya upfa kubivuga, gusa nyine yararyoshye tu. Ibihumbi icumi mwari mwumvikanye, ubu tuvugane ufite amafaranga angahe? Njye nari nzi ko mbyafite yose kuko amafaranga mba nayasize mu rugo. Wagiye gukomanga se? No, njyewe numvaga mfite inote nazamura nkabona n'umutuku. Nkagira ngo wenda ni nk'ebyiri cyangwa eshatu. Niyihe mpamvu yatuma udasubira mu rugo ukabasiga igare ryawe hano muri iyo minota 30? Nk'uko uvuze ati amafaranga ndayafite mu rugo, muri iyo minota 30 ukanyaruka ugafata akamoto ukayafata mu rugo ukagaruka ugatanga bitanu bisigaye ugahabwa igare ryawe? Se bwo ndavana i Nyamirambo, urumva ngira Kicukiro na ryari ko nasanga yarigurishije, ahubwo we nanshyiriyemo imiyaga kuko iyi niyo transport yanjye, ngende azanya kuzana n'ubundi dukomeza gukorana njye nawe. Ntabwo ndi ikirere. Waje uturutse Kicukiro gusa niho twamenyaniye, niho yari atuye icyo gihe. Uva Kicukiro uzi Nyamirambo uje kumureba? Uri mwiza koko? Erega ndanamukunda, si no kuba ari indaya yanjye, ndanamukunda pe. Uri mwiza uri cyangwa? Zana ayo mafaranga ufite. Yazane tugufashe tugukemure ikibazo. Mwari mwumvikanye angahe? Ibihumbi icumi pe. Noneho parikura iryo gare rikiri hano tuguhe bitanu bisigaye uyu mugabo abashe kugenda. Murami icumi ryuzuye se? Dore ngibi ibihumbi bitanu byuzuye. Ndashaka icumi. Icumi niza bitanu aho ngaho kamera ma, nanjye telefone yanjye iri kuri yaniza. Yatanga utabishaka ari? Ndabona. Ndabihamya imbere ya kamera nongere nyishyu.
Banzu yabane neza kugira ngo yerekane hano kuri kamera kujya n'umuntu dukurikiye abone yuko uha ibihumbi byawe 10 Tongaya ariko ubugabo nk'ubungu bwa butera rwaserera nago tubukeneye pe nago tubukeneye ubuse iyo ataza kwa ari abanyamakuru irigara buri kuya urakoze pe urakoze cyane mbonye n'isomo nago nzasubira no munda ninchaka nzibera pe de kuri ryo gare twakwishuje de kuri ryo gare uzazubanza yuzu chaka nanubwo nanarirekura oya amafaranga yo wayahawe okay nyamakuru akiraho buretse kugenda gatoya buparitse hano tuvugane buretse kugenda ako numfatirane nyine nago ngufatirana sawa sister egera hino tuvugane kuba waje kundaya mukumvikana amafaranga ukayabura ukaba wongerewa andi mafaranga mu buryo utateganyaga kandi ari we waruri mu byishimo byawe ibi bintu biguha irisomo sape kujya mu ndaya nago ari byiza nuko uyu mukobwa namukundaga pe namukundaga cyane ariko binyeretse ko namukobwa numwe wo kwizerwa biterwa no buryo kimwahuyemo Tergo no buryo kimwaho. Wese mwahuye mu buhe buri te no kora namukundaga namubeshaga ko agira n'ikibuno. Ako ntacyo afite. Oya nguje gukora iki se? Mwiza ni ibintu byo guserezanya. So ndagira ngo ubwire abasore badukurikiye babonereho na message babonereho n'ikintu gishobora kwigisha urubyiruko hano mu gihugu cyacu ku basore barimo kugenda bajya mu mico y'ubusambanyi bayoboka indaya. Ibi byose bikubereyeho kuba rugwatirwa igare ryawe hejuru yuko warubyutse kuri uyu mukobwa ni iriye somo biguhaye inama wabwira urubyiruko rukurikiye hano umutako TV niye nama watanga boye nama nabagira nyine nibazamere nkanje nyine tu kurabana nange ibintu babimbayo mushobora no kuza mwumvikanye ufite namafaranga akaguhinduka cyane gusaba imbere isomo pe aba nazana byongera hari nk'abagabo usanga bagiye wenda ku bagore ugasaba umugabo arasinze arasinziriye buke igitsina bagiciye umugabo bamwibye telefone ugasanga habaye induru ibi byose ntago wasanga ariyo ntandaro iturukamo ziriya akisida zose cyangwa ziriya manuka zose kuba yaryamanye n'umugore akaza kubura yo kumwishyura cyane rwose bibaho ko niyo mpamvu nanjye najya mpfa kuzana telefone yanjye Sawa buretse gatoye. Sister ndagira ngo noneho tubwire kuba wakiriye amafaranga y'ibihumbi 10 umaze kubibona uyu musore ndizera ko twamurekura akaba yagiye. Nagende nazangaruka impande. Cyakoze da uzazana nde? Ngo nago nazagaruka ngiye reka. Ibintu nkoreye. Nzi ko uri umuntu twaye dusanzwe ubyakiriye gute kuba uyu mukobwa we asubijwe amafaranga ye akaba abonye ibihumbi 10 byuzuye nyuma y'uko uyu mugabo yavuga ko afite inoti ya 5 ako noneho umukobwa akaba yabonye ari ibihumbi 10 kwabonye ariko nanjye hagize uwuza atayazanye yuzuye njye nimborana nayica wowe byibura nk'iyo uhuye n'umugabo kamera mamwegere hano hino gatoya turacyari kugira ibyo twavugishaho uyu mumama kugira ngo twumve ibyo atubwira nari ndi kukubaza ni ubyakiriye gute nyuma y'uko uyu mukobwa ashkwanira n'umugabo amafaranga 5,000 akaba yongera ibindi 5,000 bikaba birangiye uriya musore agiye gutwara igare rye ubyakiriye gute byakiriye neza ko nanjye byazamba ko ari umukobwa mugenzi wanjye byakiriye neza wari umaze kumbwira ngo nawe ngo hagize ubigenza gute nayica wacinyize igitsina gawe none se wowe nk'iyo umugabo aje kugusaba kugira ngo muye mwaryamana wowe umuca nkangahe yewe ngiye mu 2020 2020 wishingikirije n'icyingi kuko nyira bagiye kwimara agasongo musongo ubuse kuva wavuka ni nk'abagabo bangahe bamaze kugura 2020 nk'abagabo bangahe ntabwo nzi umubare warabibagiwe narabibagiwe rwose umuntu araje akojejemo arajyaje araje akozeremo ntabwo muziranye ko murabona murahura mwamara guhura bati ngo ndashaka ibi n'ibi ngibi urashaka angahe
ukagenda ukamo wamara kumo nuzi izina rye niba nubwo ubona ibuka n'isura n'igihe uba wasinze ntubona isura. Hari igihe uba wasinze ntubona isura kuko ubukeneye amafaranga ntabwo uba ushaka ntabwo uba ukeneye isura. Bivuze ngo hari igihe ujya usinda n'umugabo muraranye ukaba utakibuka isura ye. Reka reka ntabwo mba nyibuka. Urakoze cyane. Ubyakiriye gute kuba uriya mukobwa amaze guhabwa amafaranga ye nyuma y'uko uyu mugabo yari afatiwe igare abura inote ¥5,000 ku mafaranga ¥10,000 yabumvikanye? Njyewe ukuntu byakiriye neza cyane. Nk'ubu ngubu umutekano urabonetse rwose, buriya amasezerano wagiranye n'umuntu niwe mugomba gusezana ukarangiza neza. Ubwo kuba bikemutse akaba asubiranye igare ryiwe nagende, ariko ibutaha azashyiramo disipurine. Iyo disipurine ijyanye n'iki? Disipurine ijyanye n'uko azaza mu mufuka abanza kureba amafaranga yuzuye, nabona atuzuye abanza kubitekereza mu gihe agiye kuyikuramo. Reba abanza babyumvikaneho, yamara kubyumvikanaho ubundi abone kumurongora. Ndagira ngo utange inama mu masegonda make mbaza abandi bantu babiri kugira ture kuri uyu musore nawe akomeze gahunda ze. Niyo nama ushobora gutanga hano ku Mutako TV ku rubyiruko rukurikiye Umutako TV rurimo kugana inzira y'ubusambanyi, rurimo kugana inzira yo kuyoboka kujya muri maraya. Ndagira ngo utange inama ku rubyiruko rudukurikiye rushaka gukomeza kwishora muri iyo mico yo kujya kugura abagore. Gusa nubwo abakobwa ari abana beza, gusa ntabwo gusambana ari ibintu byiza. Njyewe gusambana nama nagira abantu b'abagabo cyangwa urubyiruko nkanjye kungana gutya. Icyiza cya mbere ni ugushaka umugore wumva ukeneye gushaka umugore, kuko gusambana ntabwo ari byiza. Wakigende? Reka ngende nta kibazo. Noneho mpa nimero yawe n'ubutaha nshobora kuzakwifuza nkaba nagukenera, sibyo? Nta kibazo. Wari uvuze abanyamakuru nkamwe? Imana ijye ibahereza aho mukuye pe. Mugisha, uzagaruke, sibyo?